haleluya haleluya yeah ariko iyi Imana iguhaye igihe iba yaguhaye n'abantu izi gukoresha mu gihe cyawe. Hari umurinzi wavuze ngo manuka ibiheni byashobora gukura w'icyo yavuze ni igigeni herezo kandi yageze mwitangiriro. Muhumure muhumure dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yabera. Ibiheni byashobora gukura w'icyo yavuze ni ikimenyi herezo kandi yagaze mwitangiriro. Ibiheni byashobora gukura w'icyo yavuzeho ni ikimenyi herezo kandi yagaze mwitangiriro. Haleluya hey muhumure muhumure dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yabera. Muhumure muhumure dufite Imana ikomeye idashobora kwirengagiza amarira yabera. Haleluya uyu mubumbe wacu witeguye kukwakira. Abakijijwe bose baragutegereje. Isezerano ryawe twakomeje kuribamo twe n'abasogokuru n'abasogokuruza. Uyu mubumbe wacu witeguye kukwakira. Abakijijwe bose baragutegereje. Isezerano ryawe twakomeje kuribamo twe n'abasogokuru n'abasogokuruza. Abagukunda twese abagukunda twaba turiho cyangwa twarapfuye ayi tuzahindurwa duse nawe tuzamura ibiganza duha Imana icyubahiro twese amaboko aheke. Haleluya umukwe n'umugeni baramagara bati ngwino niba nawe ubyumvise uhamagara uti ngwino. Amina bibe bityo dore arasana n'ibicu amaso yose azamureba nanone amen amen. Abagukunda twese abagukunda twaba turiho cyangwa twarapfuye ayiwe tuzahindurwa duse nawe nijewe muntu bongeye nje nyine abandi bagiye nyine babahe iminota ariko nta kibazo mumerewe nabi mu ikanisa honyine niho haba itegeko. Twigeze kuja Bujumbura dusangayo umudamu umwe
uwo mudamu yiwe yabivugiye yabivuze cyane bano bimwe abantu baza bagenda bongorerana ngo yanga umuntu iwe yaratumye umuntu yamamutuma ugenda umbwire Ndutira ngo ndamwanga nabuze ikintu kimunyikira yamamutuma aramubwira ati sinihisha ndagutumye ugenda umumbwirire ngo tugeremo nyine Imana irankoresha kuko izikoresha bishaka bampa mikoro navuga ngo tuzamure icyubahiro cy'Imana nawe akazamura navuga ngo dutere harero nawe akikiriza navuga ngo tugire guke nawe akabikora nta kundi gabiri bugende kera ko ndategeka hano kukera ndi umwami wa kano gatuti kubera ko nije ufite mikoro tuzamura ibiganza rero ayiwe tuzamura ibiganza haleluya haleluya Shima Imana mutima wanje we Shima Imana mutima we Shima